Yo, rekarano nongere mba ikaze ni kuri ya YouTube channel ya Nyerok Entertainment. Uyu munsi wa none tugiye kuganira n'umumama n'ubuhamya n'umugore wahoze akina za filime z'urukoza soni murazizi za filime nyine z'ubusambanyi mujya mwumva cyangwa mujya munareba. Tugiye kuganira n'umugore wahoze azikina ndetse n'icyamamare cyane arazwi. Gusa uyu munsi wa none umugore amwita Britney, uyu munsi wa none uwo mugore asigaye yarabivuyemo ibyo bintu, asigaye ari umuvugabutumwa, asigaye ari umupasteri, asigaye ari umukozi w'Imana. Harya umugore nawe bamwita umupasteri cyane mama pasteri. Uwo mugore yavuye muri bintu byo gukina izo filime z'urukoza soni. Uyu munsi agiye kutuganiriza tubwire zira filime ubundi bigenda bite, ubuzima bw'abazikina buba bumeze bute, ese bari abantu babatekereza iki? Kuko buriya iyo umuntu akora ibintu by'urukoza soni kuriya abenshi mumwibaza ati si uyu muntu abatekereza iki, agira famiye? Wenda namwe ibyo bintu abakora ari igihe mubikora mwiheshe, we icyo abarusha ari ukabishyira ku karubanda. Ariko reka twumve ubundi abakobwa bazikina cyangwa se abagabo bazikina baba batekereza gute, biba bimeze bite? Ni umugore wahoze akina zira filime z'urukoza soni ndetse aragenda yamamara muri izo filime, akoreramo n'amafaranga menshi, agiye kudusangiza ubuzima bw'abakina zira filime. Kuko uyu munsi wa none asigaye ari umuvugabutumwa ukomeye cyane, ni mama pasteri. Reka dutangire gutya. Gusa nane nakubwiye ngo mbere yuko dutangira inkuru, jubanze urimo hasi kwakoze subscribe, ubundi dukomezanye twinjira, uvuge ati nanjye umusanzu wanjye nawe utanze. Reka dutangire. Icyo nakubwira gusa ngo uyu munsi umugore ibyo agiye kutuganiriza turi burebere hamwe, agiye kutubwira ese aba hari ukuntu umuntu ashobora kureba abantu bakina ziriya filime akagira ngo ni ibintu biba biryoshye cyane, ibintu byiza, abazikina ubundi bazwiho kuba nibo baba bafite amamodoka meza, ni abakobwa nyine usanga bafite amafaranga, urabizi na babandi bicuruza ari igihe ubona ari abakobwa babayeho neza bafite amafaranga. Ariko nanone ngo hari ikindi kintu kiba kibyishimo, bo baba biyumva gute, baba batekereza gute, ese ni ibihe bibi noneho usibye no kuzikina, abazireba bo cyangwa se abazikinisha baba bashaka iki kuri mwebwe muzireba, bashaka ko mutekereza gute, baba bashaka ko mukora iki? Wumve uyu munsi tugiye kureba uwitwa Britney de la Mora, uyu mugore yahoze akina filime z'urukoza soni ari icyamamare muri zo. Mu mwaka w'2005 atwiciye imbere ubutaha yaragiye kutuganiriza. Mu mwaka w'2005 ubwo uyu mugore yari afite imyaka 18 yari akiri umwana mutunya ari agakumi keza, nibwo yinjiye mu gukina ziriya filime z'urukoza soni, za filime z'ubusambanyi. Izo filime nanone ntabwo bazita ngo ni filime z'urukoza soni cyangwa z'ubusambanyi. Usanga noneho ikikwereka ko abana buriya bigira ku bantu bakuru, abantu bakuru ari mwe babi. Zira filime uziko bazita filime z'abantu bakuru we. Zira filime z'ubusambanyi, zira filime z'imico mibi, ntabwo bazita ngo ni filime z'urukoza soni. Ni iki ibyo? Nitwe tubivuga tugifite umuco, zira filime zitwa filime z'abantu bakuru. Urumva urugero muba muri guha abana, ni ukuvuga ngo umwana yayibonye aravuga ati ni ba bantu bakuru bo mu rugo ni ziriya zabo, twe ni dessin anime, ni amatente. Niyo mpamvu biriya bintu abantu bakwiye kubimenya ko ziriya filime nta cyiza cyazo, ndetse n'abazikinisha ari ikintu baba bashaka kuri mwebwe muri buzirebe. Uyu munsi nibyo tugiye kureba. Dutangira uwitwa na Britney de la Mora, niwe ugiye kutuganiriza kuri uyu munsi wa none. Uyu mugore yatangiye gukina zino filime z'abantu bakuru nk'uko bazita cyangwa z'urukoza soni. Gusa abana batonya ni bakagira ngo izi filime ni filime z'abantu bakuru, izi filime ahubwo z'abantu bose bataye umutwe bayobye, baba bato n'abakuru. Izi filime yinjiye mu kuzikina mu mwaka w'2005. Uyu mugore ngo mu mwaka hashize umwaka atangiye gukina izo filime z'urukoza soni, ngo yaje gushyirwa nyuma mu bakinnyi 12 b'abastari bakina zino filime z'urukoza soni. Bano bakinnyi bakina zino filime z'urukoza soni bafite ukuntu bagenda babaha amaranka, bavuga ati uyu niwe mustari urenze mu 10 ba mbere bayoboye ku isi, arimo nk'uko abakinnyi b'umupira n'abandi bakinnyi b'izindi filime baba barimo, ari mu bakinnyi bahembwa menshi, bakurikirwa cyane. Uyu mugore nyuma y'umwaka akina izi filime yaje kwisanga ku mwanya wa 12 mu bakobwa filime zabo zikunzwe ndetse zikomeje kuryohera abazireba. Mu mwaka w'2011 uyu mugore yaje kwandikwa noneho n'ikinyamakuru cyitwa Complex kimushyira ku mwanya wa 10 mu bagore nanone 100 bakina zino filime z'urukoza soni bayoboye. Urumva uyu mugore none ibinyamakuru byari bitangiye kugenda bimwandika bimuha n'imyanya myiza buriya uri mu 10 mu bantu barenga 1,000,000,000 bakina izi filime. Urumva koko isi yose bikuzi, bivuze ngo uba waritanze cyane cyangwa se warakoze akazi kawe ushinzwe neza cyangwa se akazi wihamagariye. Gusa ngo ahagana muri uwo mwaka 2012 nibwo uyu mugore none yatangiye kubona
ububi bwize filime atangira kuvuga ati ibi bintu none nta keza kabyo umuntu ashatse yatangira kugenda tera ikirenge abivamo rero ni uruhe ruhande rubi yabonye ni ibice byamuteye ubwoba yabonye muri icyo gihe yamaze akina zino filime cyane kuko yari umugore wo rutangiye kuba ari mu bambere bayoboye byagenze bite ubasigaye ari mama pasteli ntago yabeshye agiye kutubwiza ukuri ibintu byose tumenye ni ibice biberamo uyu mugore ngo yageze ashaka kwiyahura ubuzima yumva bwanze ndetse bigera naho atangira gukoronizwa n'ibiyobyabwenge byinshi cyane kandi bya biyobyabwenge biba bikomakomeye za kokayine za mugu n'ibindi binyagwa by'ibiyobyabwenge byinshi cyane atangira kugenda byiyahuza cyane ko ngo nkuko yakomeje kugenda bifuka bagenze bari baratangiranye kano kazi abenshi ngo babashuti be bagendaga bapfareba abishwe n'ibyo byobyabwenge kuko ngo zira filime ubundi kugira ngo zikine urumva bakuzanira umuntu utazi mutavugana mutiyumvanamo akenshi ngo usanga nyine kugira ngo bakine zira filime wowe zibona ukagira ngo ni ibintu byiza baba babanje kwituruka banwe ibintu kuburyo nyine ubu wataye ubwenge rero ngo abagenzi benshi batangira bakina na filime nawe abenshi bariyahuye abandi bicwa n'ibiyobyabwenge uyu mugore ugiye kutuganiriza uyu munsi wa none asigaye yageze aho abonye bimurenze nibyo agiye kudusobanurira aza gufata umwanzuro wo kuva muri ibyo bintu ese ni umwanzuro uba woroshye ku muntu rero ko nijwe n'ibiyobyabwenge cyangwa se akina ziriya filime ngo yafashe umwanzuro bivamo uyu munsi wa none ugiye kutuganiriza Britney ni umubyeyi wubatse ikindi ni mama pasteli ni umukozi w'Imana ni umuvugabutumwa ni umwanditsi w'ibitabo ndetse ni n'umugore none uwo hariye umwanya we cyangwa se kwa kuduma umuntu yitanga akavuga ati umwanya wanjye na experience mfite ngiye kubitanga nk'inkunga kugira ngo nshyigikire abana b'abakobwa bishora mu mirimo y'ubusamba yaba ari indaya abicuruza abakoronijwe n'ubusambanyi kugerageza kureba ko yabayobora akababwira ububi bw'ibyo bintu ko nta keza kabyo uwo mugore rero mbabwiye niwe ugiye kutuganiriza ndetse uyu mugore n'umugabo we Richard bafite icyitwa Love Always Ministries bayoboye ari uyu batangiraho ubutumwa bwabo n'umupasteri n'umugore w'umupasteri kazi n'umugabo we Richard wemeye gushaka umugore nk'uyu nguyu wose ikindi zifilime kandi ubu ngubu nabavuga ubutumwa bakomeye cyane umunyamakuru uri kumubaza hano avuga ati njyewe bwa mbere njyewe ugiye gukubaza wewe wakinnye zino filime z'urukozasoni nanjye bwa mbere uyu munyamakuru bikubwira ndeba izi filime z'urukozasoni nari ifite imyaka 13 nigaga muri secondaire nibwo bwa mbere narebye izi filime z'urukozasoni icyo gihe baratubwiraga ngo iyo urebye izi filime z'urukozasoni ngo umubiri wawe uba utangiye kuforuma umeze nkaho utangiye kwibohora ariko uyu munsi wa nibwo wicara ukavuga ngo wibohora iki cyane ko batubwira ngo iyo ugiye mu busambanyi ngo bwinshi uri kugenda wibohora nyine umubiri wawe ukoreshereza icyo wagenewe ngo ubugeze igihe cyo kwibohora pana gukomeza wibushye ukavuga tuba wibohora iki nicyo kibazo ubu yibaza ati abazirebye ni benshi ushobora kuba uri kutwumva muri kano kanya udukurikiye kuri YouTube channel warazirebye izo filime z'urukozasoni cyangwa ukizireba harimo n'abo zakoronije cyangwa se utarigeze uzireba mwese ndabizima muri hano mbona kore subscribe mwese uyu munsi tugiye kumenya ngo bimeze bite rero uyu mugore Britney yatangiye tuganirira bamubaza bati tangira utubwire ese ibintu bintu umuntu abyinjiramo gute wabyinjiyemo gute nkawe ujya kwiyumvamo ko wendi ibyo bintu ari umuhamagaro we cyangwa se ari impano cyangwa se ariho ugomba guhigira amafaranga wabyiyumvishemo gute uyu mugore Britney Delamora akavuga ati bino bintu njya kubyinjiramo ubundi ngo n'ababyeyi mwumvireho n'abana mwumvireho cyane cyane ababyeyi burani namwe mba ndikubwira n'abandi bantu n'abana mukumviraho mwese ingeri zose uyu mugore akavuga ati byatangiye ngiye urugo nakuriyemo byasaga nkaho nitabwaho n'ababyeyi b'ababyeyi bataha akubwira nabi agutuka ubona nyine nta rukundo ubona urabizana igihe ndabiterwa n'uko umubyeyi ifitiye akazi kenshi stress akuye mu kazi mbega ntiyite ku mwana neza mwereka kamukunze cyane rwa rukundo umwana abakeneye n'uduke buri abana babakeneye urukundo ariko ugasanga wowe kuko uzi ko wamuhaye ibyo akeneye byose umwana ukamusiga mu rugo ukigendera uyu mukobwa akakomeza avuga ati icyo gihe rero nyiri umwana nyiri muto cyane pe ati natangiye kumva nkeneye urukundo ati ndavuga na nyamara z'urukundo nshobora kurusanga mu bahungu umuhungu yaza akambwira ukuntu ndi mwiza ankunda nkumva ni rwo rukundo pe nkumva ni ikintu nari nyotewe urumva gukurira mu rugo bagutuka bagukubita bataguha ke utababona ati abo bahungu umuhungu wa mbere twakundanye nyiri muto cyane yahise antwara ubusugi bwanjye ati numva ni rwo rukundo ariko nyuma y'igihe gito nza gusanga wa muhungu anaryamana n'abandi bashuti banjye batatu n'utugambo twiza tw'abasore burya urukundo rwa nyarwo ntabwo warubonera mu bantu nk'abo ngabo ati ndababara cyane nyuma yo kubona umuhungu nakundaga numva ariwe mboneyeho urukundo nkiri muto anca inyuma akajya kuryamana n'abandi bantu hirya no hino n'ubwana bw'ubukobwa bw'imyaka 15-17 buhura n'agahungu kakamubwira utugambo akagira ngo kuko yamukunze bya nyabyo akaba yamukoresha icyo ashaka cyose
birthday. Mugora komeza avuga ati icyo giye noneho abashuti banje bamaze kubona ko ntangiye kurakara mfite na depression yuko umuhungu twakundanaga yanciye inyuma. Barambwiye ati icyo giye nari narakuriye hafi y'umupaka wa Mexico. America na Mexico nyine umupaka ubihuza. Ati abakobwa twiganaga nibwo bambwiye biga secondaire bakira abana. Ati mureke twambo ku mupaka tujye muri Mexico. Muri Mexico hari utubara ushobora kwinjira mu kabaru kagindukanwa mayo ugasinda ntaranga muntu werekanye. Muri America nta muntu udafite imyaka 21 wakwinjira mu kabari. Ngira ngo nani imyaka barayizamuye 21 yo kujya mu kabari. Uri umwana. Icyo giye ngabakobwa twiganaga muri secondaire tukira abana barambwiye bati ngwino tujye muri Mexico. Uje tujye kunywa mayoga wiyibagize kariya gahungu ara abantu nyine bumva ko inshuti zawe zikugira inama ngo kwiyibagize utubazo nk'utwo ni mu mayoga n'ibiyobyabwenge uzinguri guhima wa muhungu wakubabaje cyangwa wa mukobwa ugatangira kwiyahuza mayoga n'ibitabi ugasanga biragukoronije ubaye imbwa bigeze naho bikwica uwo muhungu wakwanze cyangwa umukobwa wiyimereye neza ntago ari uburi guhima uburi kwica uburi kwihima ahubwo ugomba kumera neza kurushaho uyu mukobwa ngo tugeze muri Mexico rero ahantu twari twicaye turi kunywera nibwo nasotse ndavuganira kansoke hanze nje kugura ibiryo mbazanire ubwo tayari yamaze kugera muri Mexico aho banywa inzoga utujuje cyangwa suterikanye byangombwa mukabari kugira ngo bakwemerere winjire wumve tsotse hanze aho nari ngiye kugura ibiryo ndebye hakurya mpabona club nziza cyane y'abamansuzi umukobwa akomeza atubwira ati narebye club yari iri hakurya iyo club nyibona nibuka izina nibuka ko abanyeshuri twiganaga babahungu muri secondaire nari mfite imyaka 16 uwo munsi ati mboni yo club mita nibuka iryo zina ko bayimbwiye ngo ni club ibamo abakobwa beza baba bari kubyina bambaye ubusa babamansuzi cyabambaye utuntu tugufi cyane ndavuganira kiriya club bagenzi banjye mbaretse nge muri yo club ndebe ni ibici biberamo umugore akomeza atubwira ati uyu mama pastor ati geze kuri yo club ku muryango nibwo nababwiye ngo mureke ninjire banga ko ninjira paka ndababwira nti ngenje kubyina nanjye nicyo kinzanye bumvishe ukonje kubyina bahita bambwira ngo ngo tukwereka aho tukuguza banyuza ku nzira y'inyuma nari nasinze mfite imyaka 16 nambaye amapareye mu menyo bwa pareye ndakana kagakobwa k'imisatsi y'umweru kaka blonde ndagenda banshyira ku murongo w'abandi bakobwa bari bumansuri kuko nari nasinze nago nabyitayeho n'umwana w'umukobwa uri kutubwira kabwa rujye kunuka mona kari mu kabari kari kubyina gafite 17 kasaze banshira inyuma y'abandi bakobwa bari bagiye kumansu buba bihemberwa byagenze bite bamwinjije abandi bakobwa bari muri imbere ku murongo bose bavuye kuri stage kubyina nanjye nagezweho ninjira kuri stage ntangira kubyinira abantu mansura byina ena muri biki cyane ko nyine rero nanasinze n'umwana w'imyaka 16 wari wasinze ati muri uko kubyina nagiye kubona mbona abagabo bari muri ako kabari abagore abakobwa abantu bose bamumira mashyi baranshimagiza ndetse maze kubyina baza bambwira ukuntu ndenze ndi umuhatari numva rwa rukundo rwose nari nkeneye cyangwa se kwa gushaka kwemerwa nari nkeneye mbibonye aho ngaho umvishije ariko bari abana bari muri iyo myaka rukundo ubusanga bashaka kwemerwa iyo umubwiye ngararenze ukimubwira ngararenze ni umuntu w'umucama cyane ubundi ahita asara akakwereka ko kukarenza agakora n'ibidakorwa kugira ngo ashimwe nyine yerekane ko ari umuca kandi buriya ni ubujiji baba bari gukora mu mutwe ati kubera ukuntu abantu bangomeye amashyi bakanyereka ko bishimiye ibyo nakoze numvishe ndi umuntu ukunzwe wemewe ufite impano numva nyine ndahatwitse koko ari byo abantu uyu munsi wa none byo kuruka muna yambaye ubusa ari gukora ibintu bidakorwa yabona abantu bari mu makoment cyangwa postinze amavideo ku mbuga nkoranyambaga bamubwira ngo aratwika ugasanga yasaze none ari kurengera akora n'ibindi bidakorwa ati uwo munsi harahiye koko ndangije nsubira rero aho nigaga nari maze ubwo kugira imyaka 16 tuva muri Mexico dusubiraho twigaga aturumva nasubiyeyo noneho ndenze mvuga ni ngiye nakiye n'imbere y'abantu ndahatwika stage ngerayo amaboko baramanika abana nyine biga secondaire nawe urabizi cyane cyane utwana turi muri iyo myaka turashukika shaho kandi tuba tuzi ngo dufite ubwenge tutazi abantu bakora ibintu bahajyusemo abakureba bumi babona uri umudage umwana w'umukobwa akomeza atubwira ati maze kugaruka ubwo ngubwo nyine nari ndi muri college ngeze muri college noneho ndavuga ni akazi ko kwiga muri college naje kwiga muri kaminuza iri muri Santa Barbara mageze ndavuga ni nta mpamvu yo kujya niga muri college ngo noneho ngo njye no gukora akazi kamvuna cyane ndavuga ni n'ubundi nabonye abantu bambwira ngo nzi kubyina baramfanye baranshimye mbona club yindi yo muri Santa Barbara yari ifite abamansuzi ndagenda nsaba y'akazi atangira kugenza amajoro makenya nka gatatu cyangwa kabiri mu cyumweru nkabyina ubundi nkisubirira kwiga muri college
ubwo nyine nukumansura ntugire ngo nukundi kubyina kundi nkamansura nkisubirira kwiga gutyo gutyo ati uko nabonaga ariyo mafaranga yoroshye cyangwa ariko kazi koroshye kugenda nkabyina nkitahira ku cyumweru ugasanga ninjije ibihumbi 2500 by'idolari n'amafaranga menshi ku mwana w'umunyeshuri ku cyumweru atavunitse yaje ninjura akabyina akigendera ngira ngo nawe urabizi twese ikiremwa muntu turabanebwe iyo ubonye amafaranga yoroshye uba wumva ariyo wakorera kavuga ati ibintu bitari bumvune bipfa kuba binyuze mu mucyo wumva uta nta muntu wishe abenshi rero nono iyo yabaryoheye ni usanga rono nyine batangiye nono gukoreshwa ibintu nk'ibyo ugasanga umwana ntago yakorera ibihumbi 300 cyangwa 500 ku kwezi kandi yaza akaryamana n'umuntu umwe akamuha miliyoni ugasanga umuntu akazara agasezeye na ba boss arabasuzugura nyine ukavuga ati uransuzugurira senkis umemba cyaturuwasa hari umugabo natano na twaryamana kama senkis mwisaha imwe icyo giye nyine umwana w'umukobwa no yahisemo akazi kamworoheye nabandi mugende mwumvira nyine dukomeza tugenda ati uwo munsi no umunsi umwe ndi kubyina muri yo club ndi kumansura nagiye kubona mbona abagabo baje kundebaho narindi maze kuva kuri stage kubyina kumansura ubwo umwana amaze kuzamo imyaka itangiye kugenda yiyongera ati abo bagabo baje baramwe ngo twebwe turaba producer bakora filime z'urukundo niko bamubwiye twe turaba producer bama filime dukora filime z'urukundo fata ikarita yacu ni wumva urenterese wumva wakina muri izo filime z'urukundo uzaduhamagare turabona ufite impano yo kuba wakina filime y'urukundo gomenye yaratekereje ko ari za Titanic nyine twa dufilme tw'urukundo agumana nimero zabo ndetse yumva none birarenze kuba abaproducer batangiye kumwapproaching bamuha bamwereka ko ari amahirwe bamuha yo kuba yabicyamamare agakomeza tubwira ati kandi icyo gihe numvaga ndi kwemerwa abantu bameze nk'aho bari kumfana cyangwa bari kunyereka urukundo kandi ni ikintu nari narakuze nyotewe mu rugo ntigeze mpabona umvishe ariko umwana wanyu mu rugo mutamwereka ko mumwitayeho mumukunda mushima ibyo akora akantu ku kandi mumwereka ko mumwizeye ko azaba umuntu muzima iyo abo hanze babimweretse mu nzira bamujyanyemo yose bamubwira ati ngo widi cyangwa ibintu ibi n'ibi nibwo tubona kurenze bakamwereka ko bamwemeye hari igihe ashuki kugasanga nibyo arimo ati cyo gero nabonaga abantu bahanze bari kunyemera cyane rwa rukundo nari naraburiye mu rugo cyarwo ko rw'abantu banyereka ko banyemera ndi kurubona mu bantu turi kugenda duhura bitewe n'ako kazi nakoraga ko kwikaraga abantu bakambwira ati wantu bikora neza umukobwa akomeza atubwira ati uyu nako asigaye ari mama pasteli akomeza atubwira ati icyo gihe narakana kagakubwa kakiri gato urumva nageze mu rugo ndavuga nti abantu bakora filime z'urukundo bampamagaye umunsi wakurikiyeho nabyutse bahamagara ndabwira ni kuko ndashaka gukina muri izo filime z'urukundo barambwira ati nugera muri Los Angeles uzatubwire nahise ntegajyayo undi munsi wakurikiye baranyobora neza ba madresse mbasanga muri Beverly Hills ni karitsiye usanga zituyemo abakire gusa nina hari Beverly Hills nzaberekanire ati mba mbasanze muri Beverly Hills muri mansion bari mu nikizu cyadanje ndagenda mbasangamo atari kuko nakazamutse ejo batangiye kunzamura ngo ndebe banyuza mu cyumba kimwe umukobwa akatubwira ati cyase atubwira uyu mama pasteli atubwira ati nari narigeze kurebaho filime z'urukoza Sony rimwe gusa mfite imyaka 13 hari filime y'urukoza Sony nari narigeze kureba ariko mbona ibintu bari gukoreramo bindiye n'isisemi n'ubwoba ndi umwana kuva icyo gihe sinongiye kureba filime y'urukoza Sony pe ati uwo munsi nibwo nongiye kubibona yari afite imyaka 18 ubwo ngubwo imyaka yari imaze kugenda yicuma ati ngeze muri iyo nzu nibwo nabonye hari abakobwa bari gukina izo filime z'urukoza Sony ari babiri abantu bari aho ngaho bari gukamera bafite amatara bafite utw'amajwi bose bari aho ngaho bageze barambwira ati rero weho icara muri kiriya cyumba kuri buriya buriri ndagenda ndahicara nkuramo imyenda barambwira ati ikintu scene yawe ya mbere bagiye kugukamera baraza kuyigukamera uri kwikinisha ati ndabikora nyine nabonaga nyine numvaga ko nyine ari akazi ubwo nyine umwuga narawinjiye umukobwa akatubwira ati nagiye ku buriri ni mama pasteli uyu munsi ukomeye cyane ni umuvugabutumwa ukomeye cyane ati nicaye kuri ubwo buriri ntangira gukora ibyo bambwiye kwikinisha atari kumwumva biri kumbangamira bwa hari ubwa mbere ibyo bintu narabigerageje bari kumbwira ikindi nuno byari bibangamye cyane kuko buriya nubwo ngo mubona ziriya filime z'urukoza Sony hari ahantu baba bari gukora biriya bintu by'urukoza Sony ngo haba hazengurutswe timu y'abantu benshi cyane kamera zigera muri eshanu ifata hariya ifatiriya ango ifata gutyo gutyo ikindi hari abafite udukurura amajwi abafite utw'amatara aba director aba producer aba yashoyemo amafaranga haba hari timu nini cyane biriya bintu muba muri kubona ati numvaga bibangamye cyane ari bibi cyane ndangije barambwira ati ngwino hano bakira ahandi hantu batangira kumfotora amafoto
namfotora amafoto baniye mu makeup nyine ayo mafoto namba yubusa ndi namba yutwenda twimbere nyine babanze bankorere profile nyine igaragaza uwundi we bamaze kumfata ayo mafoto yo kunkura profile yanjye nibwo bahise banjyana kuri agency yagombaga kunsinyisha mba nsinya amasezerano none yuko ninjiye kariyeri n'amafaranga nzajya mbembwa ndetse guhera uwo munsi ubwo turi 2025 guhera uwo munsi natangiye gukinizo filime z'urukoza soni kugeza imyaka 7 yose yakurikiyeho sasa tubwire byakurikiye gutera byagenze bite uyu mukobwa akatubwira ati urumva amasezerano yasinye mfite imyaka 18 yuko nemeye kuba natangira gukinizo filime z'urukoza soni anavuga ati abantu benshi bakina zira filime z'urukoza soni hanze mubona abenshi bafite imyaka 18 nta mwana abenshi bakunze gufata abana bakobwa bafite imyaka 18 kuzamura hejuru n'abakecuru barazikina n'ibiki ariko twana twa 18 twinshi gakenshi tujya kwiyandikisha ngo dukine zira filime z'urukoza soni kuko iyo myaka n'imyaka hari yahanze umwana abamaze kuba umuntu mukuru ibintu byose aho bamubuzaga bamurinda agavuga tubona none nabaye umuntu mukuru nakora icyo nshaka nta muntu wagira icyo ambaza aba yumva yakuze cyane abana bahararira iki kuri iyo myaka batangira kumva barenze bagatangira kujya muri ibyo bintu uko nabinaha natangiye kwibona ubwana buri muri iyo myaka uba bwumva buze ubwenge cyane buze ibintu byinshi ubona abantu bakuru nta bitekerezo bafite batarenze nyine twarasigaye inyuma ati guhera icyo gihe nibwo banjyanye muri San Francisco barambwira bati rero filime ya mbere ugiye gukina noneho ya nyayo ugiye gukina filime ariko ishingiye kuri apana noneho bya bindi bateguye mbega ni nka za reality show mujya mubona banshyiraho umuntu ufite kamera barambwira ati ugiye kugenda mu muhanda ugenda uterete umuhungu uwo muhungu atabizi umubwira ati ko nshaka kugarera mu rurimi rwiza hari ibintu ubwa mbere mbyumvishije sinari nzi ko bibaho murabizi ndi umuhungu w'Imana n'igihugu barambwira ati wegenda ni ubwa mbere mbyumvishije je ariko wabona mwe munabyumva cyangwa munabizi genda urebe umuhungu ubwo ni reality show cyangwa se ubwo nimba twayitari reality za filime z'urukoza soni genda kamera irabikuriho uwo muhungu atabizi umuhungu ari wese muhura mu nzira cyangwa se wawushimye ugiye tumubwira ati ngwino tugenda ahantu twihishemo fate ubugabo bwawe bushyire mu kanwa kanjye na Yesu Kristo we wa muntu waturisha ibiryo tunweshe umukobwa ibyo bintu ngo yarabikoze ariko tuganira ibyo yakoze icyo gihe hagiye mfata umuhungu mujyana ahantu atazi ko bari kudukamera njye nawe w'inyina zingo ni umukobwa bahuriye mu nzira wamushima ibyo byarabaye gusa nta nubwo byagenze neza nyine ariko ayo mashusho yarafashwe niyo filime ya mbere ubwo nakinnye nyine yanjye yasohotse nuko yagenze nyine iba ari nka test bari kugusuzuma barebe ko wifite mu muhamagaro no gutinyuka noneho akazi ko kuwagashura mbega ni ukureba ukuntu utinyuka nimba ushobora kuba wajya mu muhanda ugafata umusore utazi mukagenda mugakora ibyo byose ngo gusa nanone ngo mbere yuko ninjira muri iyo kariyeri umva kandi kantu umvishe gashobora kuba ari keza nubwo tutashyigikira no mafoto ngo mbere yuko iyo kontra nyimara kuyisinya mbere yuko banjyana muri San Francisco ngo bashutinga ayo mashusho ya mbere babanje kunjyana hano kwa muganga babanza gupima ko nta ndwara n'imwe yandurira mu mibonano mpuzabitsina mfite ndetse nta n'uburwayi bwa sida mfite mu mubiri wanjye babona kunyinjiza mu kazi bivuze ngo nubwo bano bantu bakina zino filime z'urukoza soni bararusha ubwenge mwebwe mudakina izi filime z'urukoza soni usanga mwirirwa mu bikari no mu mageto yanyu no mu mazu yanyu musambariraho ntimwipimishije nta gakingirizo mukoresheje urumva abantu bakina filime z'urukozo soni ikintu babarusha nubwo ari abashizi b'isoni ariko byibura burumva ko bibuka kwipimisha no kwirinda dukomeze iyo seni irangiye nyuma y'iminsi nanone nubashe kutujyana ahantu ku musozi hejuru nanone ahandi hantu twagombaga gushutingira ndetse nanone ntabwo bakureka wenyine ngo bagutererane bampaye abandi bakobwa bo basaga nk'aho bamaze igihe muri ibyo bintu kuko ngiye nari akana k'akaguriki k'akazanga gakeneye kwemerwa no gushimwa no kumva ko na ndenze gusa ntazi ikijya mbere ibyo bintu ni ibintu ntarinzi nyine urumva ni ukujya mu bintu gutyo gusa tu ati bampaye abandi bakobwa basaga nk'ababimenyereye banakuzemo bagatangira kunyereka ko turi nk'abavandimwe ari nk'abashiki banjye bakuru cyangwa se abavandimwe banjye bakuru bakajya bangira inama bakambwira ati nta birenze wana natwe twese tubimazemo igihe ibi ni ibintu bisanzwe
wundi wese uri kujya mu kigari kiri kumuyobya cyase mu bibi cyase no mu bindi bintu ubura abantu bakubwira ati ibi nta birenze ni ibintu byiza twarabikoze kandi urabona ntacyo tubaye bega ba bantu bakuba hafi kumva ko utari wenyine kuko wabazi kuri umwana wa myaka 18 abakiri buto ati nuko byagenze kuri umusozi wundi wa San Francisco banjyanye nibwo navuga none twakoze scene ya mbere cyase video ya mbere yafashwe ndi kuryamana n'undi muhungu ati ndabyibuka umuhungu nawe yaraje arometa ibipapuro by'ibyuka ari muzima nta burwayi afite ubundi turaryamana nyine video yindi irafatwa ya mbere none we yero yivuga ati harahiye noneho iyo video irafatwa irasohoka gusa none uwo munsi wenda reka ndeke kusimbuka mbere yuko iyo video isohoka urumva tugeze aho hantu twagomba gushutingira umunsi wa mbere iyo video twakoze barayikansurinze nta nubwo yasohotse kuko ikintu cya mbere bakoze b'abakobwa bamenyereye uwo murimo baragiye bazana urumogi rwinshi rwo muri California rwo muri San Francisco rumeze neza turabanza ngo turarunywa njyurumva sinarimenyereye kunywa ibintu by'ibimogi bari abakobwa bakina ziriya filime cyasubuna bahora biyandarika bakora twatuntu mujya mubona abenshi baba bari soba batanyweye ibintu ni bake aturumva twabanje kwiyitamo ibintu by'amamogi by'imogi nyinshi uko twagakinnye ya filime nza gusinzira mbivamo nyine kubera ibimugi byinshi rena nkweye video ya mbere ntago yasotse byabaye ngombwa kuri umugiro ucize mari bwo bugabanutse video twisubuka urumva ariko ukuru umwana byatangiye kugenda kandi abashooting izo video baba bizi bavuga bati uyu ni umwana w'umukobwa ukiri muto reka tumwakire tumwinjize mu kazi namavu yo kumushyiraho pressure atanabivamo bakagutwara gake gake bagenera umugi nimba utarumenyereye baba babibona bagenda baguha gake gake akazubanza ukiyumvemo neza uyu mugore ari kuduha ubuhamya bwe ndabizi ni benshi uyu munsi none mwanyuze mu buzima nk'ubwo bw'ubwo bw'imico nk'iyo ariko uyu munsi mukaba mwarakuze mukavuga ati twabigiyemo turi abana dushukwa gutyo bigenda bikuruka bikuriramo n'ubundi ukaniheba ariko wenda uyu munsi none ukawumeze neza namwe mutwandikire muri comment mutubwire uko bimeze cyamunya ndikire ngiye mujye munyihera amakuru hari ukuntu nyasangiza abandi bantu kandi byiyubashye sasa uyu mukobwa akavuga ati ikindi kintu naratekerezaga ni abandi bana b'abakobwa tungana bafite imyaka 18 biga muri izo za kaminuza n'ubundi ndabizi nanjye nabibayemo nikari kutubwira no mu mama pasteli ati n'ubundi naratekerezaga ni n'ubundi abana twigana muri za kaminuza bafite imyaka 18 19 gutyo kuzamura barasambana barasinda basindana n'abahungu bakaryamana n'abahungu benshi batanakundana ubusinzi ibi bimugi barabinywa ibyo byose barabikora nge ngavuga ni n'ubundi bindi gukora ni nk'ibyo bari abanyeshuri biga za kaminuza twigana bakora zo kuryamana n'abantu benshi batanazi n'ibiki ati byibura nge ndi kubikora aho dutandukaniye nuko ngiye bari kungamera video zindiho ariko icyiza kibirimo nuko ngiye basi ndi buze no kubihemberwa ibyo nabyo bikaba mu bintu byaneraga akanyabwoga ngavuga ni n'ubundi se ntiduzancira urubanza ko n'abavuga ngo nyinizi filime mbazi n'abanyeshuri twiganye nabo n'ubundi ari bwo buzima bwo barasamba na barasinda banywa ibimogi nuko ngiye babinkamera gusa ariko n'ubundi meze nkabo kandi koko warebe ugasanga nibyo usanga umuntu yicara ariko ngo uriya mukobwa cyangwa umuhungu akina filime z'urukozo soni ugasanga nyine yamuninze cyane ariko ugasanga we ashobora gukina nka filime nka video imwe mu cyumweru cyangwa mu kwezi yo gucuruza mu gihe weho ku munsi ukina iyo video y'urukozo soni buri munsi ikintu ikina ari uko weho kamera ziba zitakuriho ariko mwese aho bihurira kamera y'imana mwese biri kubareba niyo mwese bafata bakamubaza ati none se ugitangira kukaza ubundi baguhaga amafaranga angana iki uyu mugore agakomeza atubwira Britney akatubwira ati ndabyibuka video za mbere nafataga kuri buri video cyangwa se buri video bamfasha umuhungu turi gusambana banyishyuraga amadolari 900 uyu munyamakuru akamubaza ati ayo mafaranga ko numva ari makeya ku muntu ukina ziriya filime twari tuzi ko muhembwa amafaranga menshi cyane ati ndabizi kuko ni amafaranga make akavuga ati ngiye ubundi bwa mbere nkimara no gusinya kontara abo ba agent bacu barambwiye ati wa mukobwa nimba n'umuntu wiga kaminuza wikodeshereza ikiruta ni uko waza ukabana natwe tugira inzu nini cyane tubamo n'abandi bakobwa bakina zino filime z'urukoza soni waza ukajya kubana natwe nta kibazo turi nk'umuryango ni famiye umukobwa aravuga ati kuko nabonaga ari abana beza n'ubundi ntari biryabo njye kubana nabo habagamo abandi bakobwa bakina izo filime z'urukozo soni bagenzi banjye habamo abo ba agent bacu nta kibazo muri weekend tugasohoka tutakoze tukajya gusangira dinner tukajya kunywa ubona rwose nta kibazo ari ibintu byiza ari nk'undi muryango nungutse atari kandi n'ikintu cyatumaga mbikora numvaga biri gutuma numva nkunzwe nemewe mfite abantu mbarizwamo bashima ibyo nkora bitandukanye no mu rugo nakuriye ntabona urukundo
mbona mama nta rukundo atanyitayeho ari mu kazi kenshi numvaga aho ngaho basi biri kunyura ati ikindi kintu none cyatumaga numva aka kazi nakomeza kugakora cyangwa se kagitangira numvaga ko ngomba kugakora neza nuko bire ko nari nsanzwe mbona muri za Hollywood nkabona abakobwa biriko bivuga ngo bari abakobwa bakina filime z'urukoza Sony n'abakire bagenda mu modoka meza baba mu mazu meza bambara neza basukira ahantu hahenze babanywa za champagne nange nkumva nibwo buzima nifuza kubamo nkabona n'abantu bameze neza gusa nangiye kubigeramo nge nkajya mbona si byo ndi kubona amafaranga nari ntangiye guhabwa nabonaga ari make nubwo yarutaga yahandi n'amansuraga nkabona nta birenze cyane ati ubuzima bukomeza gutyo ariko ngavuga nireka ngomeze nyine wenda nange ubuzima bwanjye bushobora kuzaba neza nk'ababandi ngo gusango ikindi kintu cyaje kunungura muri iyo minsi ya mbere urumva nari mfite imyaka 18 ngo batangiye kujya ama booking menshi nabonaga cyase tuzi twinshi bamuhaga tukoma video agomba gukina ati ni za filime banyinishaga bakambwira ati uraza gukina izi filime udusatsi watuziritse kwa kunda abana biga primaire utwana tw'utubebe dufite nka 12 kumwe tuzirika imisatsi kwa kundi nyine twana tuzirikira imisatsi ku ruhande nyine ku buryo ubona ko ari ibintu bikorwa n'abana nta muntu mukuru uzirika imisatsi gutyo ati nizo filime batangiye kunyinisha bakanyambika uniforme y'abana biga nka secondaire mbega ku buryo bigaragara ko ndi nk'akana k'imyaka 15 cya 14 nizo fido banyinishaga ugasanga ndi kuryamana n'umugabo ukuze ariko nambaye uniforme y'umwana muto wiga secondaire imisatsi yange bayiziritse nkaho ndakana k'akabebe bakanyinisha izo filime ati ikintu naje kumenya nyuma mbaye mama pasteri nuko izo filime zitari sawa ati nubwo nari ntangiye kuzikina namenye ko nanone ibyo bintu izo ako kazi batangiye kuma kenshi ko gukina ngaragara nkaho ndi umwana utujuje imyaka 18 harimo ibindi bibazo byinshi reka bitubwire ati nibwo naje kubona ko ibintu bankoresha bitari sawa ati ntangira kubabwira ni izi scene ntago nshaka kuzongera kuzikina uyu munyamakuru nawe akomeza amubwira ati koko ibyo bintu nibyo shobundi twari turi kuganiraho uburyo zira filime z'urukoza Sony ngo zira zi filime z'urukoza Sony bafite ukuntu bazikina bagamije gukontrola ibitekerezo by'abantu tuzireba ndetse zi filime twaje gusanga na Satani ngo bazihishe twarabibonye muri interview twakoresheje Satani kuri YouTube channel mu manuka yasimuraza kuyibona iriho ati zino filime z'urukoza Sony ahanini ziba ziri muri agenda ya Satani ku buryo Satani abashaka gufata ibyaha byari bikomeye akabigira nk'aho ari ibyaha byoroshye cyane kugira ngo abarebe izo filime bumve ko ari ibintu bisanzwe ati ari usanga ngo kuri zira filime ahanini z'urukoza Sony bigaragara ko filime zikunze gushakishwa cyane ngari nka filime babakinnye z'urukoza Sony ariko zigaragaza nk'abana bavukana bari gusambana umupapa ari kuryamana n'akana gatonya kiga nka secondaire yibyariye cyangwa ka mukase cyangwa bereye nimba twabyita mukase cyangwa ubwo ni mukanyina ati ibintu nk'ibyo ati ariyo mpamvu ubwo nawe bagukinishaga izo filime bakugaragaza nk'akana k'akanyeshuri uri gusambana n'umugabo w'umusaza bivugwa ko uwo mugabo ari nka papa uri kuryamana n'akana ke kiga secondaire cyangwa se ari umugabo winjiye mama uri kuryamana n'akana gatonya kiga secondaire ngo bibari ugushaka gushyira mu bantu bareba zino filime z'urukoza Sony ko akenshi ngo iyo ureba izo filime z'urukoza Sony uri kubona umuntu w'umugabo cyangwa umuntu ukuze ari kuryamana n'akana gato kambaye uniforme nk'uko uyu mukobwa tubwira bazi mukinishaga ni hahandi ngo nawe urangiza kureba izo filime ugatangira kumva ko wabona akana kavuye ku ishuri kambaye uniforme ukavuga ati akariya ni nka kakandi naraye mbonye buriya bwana buba bumaze no gukura nawe ukumva ako kana ni kushaka mbega izi filime z'urukoza Sony bagerageza uko bashoboye ngo cyangwa se ukabona ngo harimo abakobwa babiri muri izo filime bari kuryamana bahuje igitsina cyangwa abagabo kugira ngo wumve ko ari ibintu nyine biri normal bisanzwe nyine ngo izi ni filime ziba zifite agenda izishe inyuma yo kugira ngo bafate bya bintu bikaze uko mwe mukomeza kubikonsuma mubireba niko mugenda mwumva ari ibintu bisanzwe ari ibintu byoroshye burya nta kirenze kibirimo nicyo kintu babashaka uyu mukobwa Britney ngo amaze kubona ko ari izo filime nyinshi bari kumukinisha kina ameze nk'aho ari akana gatonya katujuje imyaka gasambana n'abantu bakuru ngo yaje kubwira aba agent be ngo izi filime ntabwo nzongera kuzikina kuko umutima ucira urubanza mbameze nk'uri gushyigikira ko abana bato bajya mu busambanyi b'abanyeshuri cyangwa basambanywa n'abantu bakuru bumva ko ari ibintu bisanzwe ntabwo nzongera kuzikina urumva ko basi nubwo yakinaga izi filime z'urukoza Sony ariko nawe umutima wamuriye akavuga ati aha naba ndi kurengera gukomeza ngaragaza ko abana batonye nta kibazo cyo kubasambanya utunyeshuri ntabwo ari byo ndababwira ni mu nshakire no filime njye mba ngaragara nk'umuntu mukuru wujuje imyaka kandi ndyamana n'umuntu mukuru basi iby'abana mubihuremo barabye
atari ko bahise bambwira ubwo wanze gukina nanone zino filime za zikugaragaza nk'abana ntaga akazi kazongera kuboneka ari kenshi ubwo akazi kawe kagiye kugabanuka ndetse n'amafaranga ndavuga ni nacyo bintu waye mupfa kunkura muri bino bintu bigaragaza k'abana batu rwose ntago mbishyigiki atahubwo none byese bituma mu mubiri wanjye njya guteresha utatu ku buryo batazongera kunyinisha izo filime zingaragaza nk'umwana zo gushyigikira abana kubajya muri ubwo busambanyi cyangwa kuba basambanya mitanangira gushyira tatu kuwasha ku mubiri wanjye kugira ngo na filime bazanyinisha bijye bigaragara ko ndi umuntu mukuru hatazagira n'umuntu unyibeshyaho nk'umwana ngo bemeze nk'umuntu uri gushishikariza abana kujya muri ibyo bintu Ati natangiye gukorera amafaranga nacyo ngiye nakomeje gukorera amafaranga make atuma amafaranga menshi natangiye gusa nk'uyakorera amazi umwaka nyine izo filime z'urukozo soni nibwo byibura noneho kuri buri mugabo tugiye kuryamana bamaga $15,000 by'idolari bega buri filime agiye gufatwa ari gusambana bamwishyuraga $15,000 by'idolari urumva nayo ntago ari menshi ugereranije nayo abantu benshi batekereza umuntu kina filime z'urukozo soni kina cyane cyane noneho kuri uyu mustari icyakurikira rero ni iki baramubaza bati none se bari abantu bakina filime z'urukozo soni amafaranga bayakura he menshi ko biba bigaragara ko bari abastari benshi bakina filime z'urukozo soni hanze muzabarebe ngo bivugwa ko ari abantu babakire babafite amamodoka meza bameze neza ari kugira unabyumve neza rega uzanarebe abakobwa mu nziranye bacuruza imibiri yabo wenda mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane ubona ko batabayeho nabi cyane babameze neza sasa reka batubwire ni hehe umukobwa ukina filime z'urukozo soni rera kura amafaranga afatika ku buryo uvuga ati ibi bintu nkora byankiza sasa ndagira ngo umva hano ngo hava amafaranga mama pastor akomeza tuganira ati amafaranga menshi ro ku bantu bakina zira filime z'urukoza soni ntagava mu gukina izo filime z'urukoza soni nyirizina ati buri amafaranga menshi abakobwa bakina filime z'urukoza soni twayakuraga mu kwigurisha ati baba agent twarasinye cyangwa se za agents ziba ziduhagarariye bagira izindi company bakorana nazo zi specialize mu gucuruza abakobwa ubusanga zifite indi website ziri amafoto yacu ya agency ya bitanga amafoto yawe bamwe wasinyiye wo gakira filime z'urukoza soni amafoto ye bakayafata bakayashyira ku zindi website noneho zicuruza abakobwa ku buryo umuntu azavuga ati reka ndebeho umukobwa mwiza abo bakobwa ngo bari kuri izo website haba hagiye hariho n'amadresi y'ahantu batuye ku buryo tuvuge nimba uri Kicukiro ufungure website ukahita ubona bamwe mu bakobwa bicuruza bari kuri izo website weho ushimye ukaba ari uhamagara cyangwa se bagashyiraho na filime z'urukozo soni wagiye ukina ku buryo umukireza akavuga ati uyu mukobwa nkurikije ukuntu umubonye muri iyi video yitwara niwe nshaka amafaranga yose nca ndayamuha ariko biriya bintu nabonye azabinsubiriremo nuko ngo bigenda ati rero baraguhamagara gato amafaranga menshi twayakuraga mu kwigurisha urumva bakina zira filime z'urukozo soni bakabahemba nk'aba actrice cyangwa actere nimba ariko twabita ariko nanone ya agency yacu ikongerekana guhamagara ku ruhande ikakubwira ati twakuboneye umukiriya iri joro cyangwa ejo wagenda mugahuruka muraza hagashya ikindi ngo izo website ziba zizewe cyane bega ni ibintu biba bikozwe ku buryo bw'ubunyamwuga buri ku murongo ku buryo ntabwo bahamagara uwo mukobwa ngo bamukoherereze aho uri ngo ni ukuvuze ngo uramushaka ubaye uri umugizi wa nabi cyangwa se n'umwishyura ukamwambura ntabwo rero ibyo babyemera ngo mbere y'uko bakoherereza umukobwa ujya kuri iyo website ugashima umukobwa wamara kumushima urumva ubona abakobwa bafite management bahagarariye idiringa n'abakiriya unyuze kuri website urabanza ukavuga ati uyu mukobwa ndamukeneye ukahita ushyiramo nimero z'ikarita zawe bakabanza bagakuraho amafaranga uri kumva bagakuraho amafaranga umukobwa bakaguha adresse bitewe nawe mwumvikanye bakamukoherereza gusanga mukaryamana bo bakaza kwishyurira umukobwa uyu mukobwa mama pasteri agakomeza tubwira ati icyo gihe niho twakuraga amafaranga muri uko kwigurisha haraho baguhamagaraga bakakubwira ati kuri iri joro genda uryamane n'uyu mugabo araguha $25,000 by'idolari witahire araguha $50,000 by'idolari witahire agakomeza tubwira mama pasteri ati muri abo bantu bakundaga kutugura harimo abastari benshi cyane ibyamamare nyine bigiye bitandukanye by'abaririmbyi babaririmbyi nyine avuga turiya mukobwa ukina zira filime ngiye bamunyoherereza baba bafite amafaranga menshi abastari bahariya nabinahango menya bayafite njya numva bavuga bakaguha amafaranga atabandi bakundaga kutugura amafaranga menshi cyane n'abakinnyi ba basketball baraguhamagara gati ugiye guhura n'uyu muntu amafaranga yawe nayo akagukubita $30,000 by'idolari uhagira ugasanga ni umustari ukina basket ariko urumva mama pasteri ntabwo yabashyira hanze ngavuga abo basitari bagiye bamugura gusa dusigaye tugenda tubabona bagenda bagura abakobwa bakina filime z'urukoza soni Drake ari umwe mu ba mbere bagiye hanze bakunda kwisengerera abakobwa ngo bagura filime z'urukoza soni ngo yitamo cyane
n'abandi tuzabakorera urutonde rwose mujye muri comment mubidusaba ngiye nzababazanira abahitinzi bakunze kujya ngo ku isoko bakoreye ukuntu yabyifashe umukobwa akavuga ati ahantu twakuraga amafaranga menshi ni muri uko kwigurisha muri ubwo buryo ati none hari nibikomangoma byo muri za Saudi Arabia abarabu bundi bazwiho guheba bagira amafaranga menshi cyane ati wasanga ari umukobwa umwarabu yakubonye kuri za filime z'urukoza soni yabona ugiye ukora cyangwa se yabona kwifuje ryarari ry'abagabo akaba yavuga turi umukobwa akandika kuri website ati ndamwishyura $50,000 by'idolari mutegere n'itike y'indege arere turu aza ndebe hano muri Saudi Arabia ibyo amafaranga kishyurwa mbere umukobwa gafata indege akajyayo gusa mama pastero akatubwira ati abashuti banjye no bagiye bajya muri ibyo bihugu by'abarabu ariko nge nago nigeze njye mu bihugu by'abarabu nakoreye muri Amerika gusa ariko amafaranga menshi y'abakinnyi bakina zira filime z'urukozo so cyase abakobwa ukunda kubona bimurika murika bibagaragaza ibice by'umubiri wabo ku mbuga cyane cyane amafaranga menshi n'ahandi bayakura bayakura nyine mu bantu babona ayo mafoto cyangwa bakabona ukuntu uteye n'utuntu bawikora ku mbuga bakakubwira ati aya mafaranga wayakorera uze nkwereka utuntu twikorera niho ngo bakura amafaranga burya menshi nta handi bakomeza bamubaza ati ese ubundi ni bihe biyo by'abwenge abakobwa nkamwe mukunda kunywa bibatera cyase bibaha iyo morale n'icyo kizere cyo kugenda ukaryamana n'umuntu utazi utamenyeranye urumva bigusaba kuba hari ikintu wanyweye tu ntabwo biba byoroshye umuntu uryamanye n'umuntu utazi ejo buri abara abakobwa bakora iriya mirimo yo kwicuruza ntabwo ari babandi bahagarara ku muhanda batezuya urumva uburyo bwaraje umuntu bashobora kumwandikira akagenda gahora n'undi akamuha amafaranga nako ni ugutega n'ukwicuruza byose ni kimwe uyu mugore akavuga ati tunywa ibintu byinshi cyane hari abanywa ibimugi bitandukanye byabyo by'abwenge bikomakomeye za mugo ibindi amamugi menshi cyane amayoga menshi cyane ati ku buryo ukora ibyo bintu meze nkaho nta bwenge ufite cyangwa utari kubitekerezaho akenshi ariyo mpamvu barakubwa niyo azanzamutse gatonya akagara ubwenge abashaka kongera agasinda kuko bituma yitekerezaho cyane iyo yongiye akanywa bituma adatekereza ariyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu anywa guhera ku wa mbere ari mu mayoga ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu umwaka ugashira ubona buri munsi aba ari gushaka kunywa amayoga akenshi yari soba zimushizemo atangira kwitekerezaho n'ibintu yakoze n'abantu yasambanye n'abatanazi umuti nyine ntibimugendekere neza nibyo uyu mama atubwira atugasanga bidusaba guhora twitamo ibintu nitwitekerezeho cyane ukabona umuntu ahora abyina aseka ukagira ngo nibyishi nihaye nyinshi cyane gatitekerezaho avuga ati nk'ubu ngubu abakobwa benshi twatangiranye akazi bakomeje kugenda biyahura kugeza mu 2018 noneho uwo mwaka wa mbere mubi cyane hapfuye abakobwa muri uwo mwaka biyahuye bagera kuri 15 mu kwezi ukumva ngo umwe yiyahuye undi yiyahuye yumva ubuzima bayeho yananiwe kubwakira abona ibyo yanyuzemo byose wababasha ababyeyi wateye agahinda inshuti abantu bose bari bakuzi babona amafilime uri gusamba n'amavideo ibintu nk'ibyo nawe ubwawe wakwitekereza ukumva ntabwo umeze nk'aho uri umuntu wa nyawe ntabwo ubayeho nk'abandi bantu bura nabo bagira umutima baricara bakitekerezaho ukumva nawe ubuzima ubayeho ntagarisa ati bakomeje kwiyahura benshi kugeza umwaka ushize umukobwa wari inshuti yanjye twabanye muri ubwo buzima nawe yaje kwiyahura gusa ngo abatiyahuye ubwabo ibiyobyabwenge birabiyicira hari igihe ufata overdose bikakwikubitira mpaka bikakwiyicira ati abenshi ni uko bagiye bapfa ati nanjye ubwanjye njya kubivamo ni ukubera nari nanyweye mugwa nyinshi cyane itangiye kungira nabi numva n'ubuzima bugiye kurangira ndavuga ni reka mbanze mbivemo kano kazi ntavemo ko gukiniza filime mbanze mbe ngiye gatonya bino ino mugo ibanze inshiremo reka tubwire sasa ukuntu yaje gusa nk'ubivamo ati ubuzima bwatumye nsa nk'ubivamo bwari ubuzima butangiye kunkomerera cyane ati nabayeho ubuzima noneho aho byansabye kujyanywa ibiyobyabwenge byinshi bigiye bitandukanye by'amoko atandukanye uyu munsi nanyweye ibi bakanzanira ibindi gutyo mpaka ubwo naje guhura n'umukobwa najyaga ngoraho noneho ibyo biyobyabwenge arambwira atari ko wagerageje kano kantu kumva nibwo bwa mbere nari mbonye mugo nyinyweyeho ngenda ngiye ntangira kujyanywa mugo nkayivanga n'ibindi bintu ngaho ibinini ayo byose inshinge nta biyobyabwenge na bimwe ntanyweye uyu mukobwa akavuga ati buriya buzima tuba tubayemo bwo kwicuruza cyangwa dukina na zira filime z'urukoza soni ni ubuzima bugusaba guhora witoroza wanyweye ibintu bigiye bitandukanye ati ku buryo nageze ku rwego rw'uko nari mbayeho ubuzima bumeze nk'uruziga wabura ibiyobyabwenge ukumva umubiri uri kurya wabuze kontorore akazi ukakica ibintu biri kukunanira byose mpaka ubonye ibiyobyabwenge ati ikindi kintu ugasanga wakoreye amafaranga menshi ariko kuko wakoreye amafaranga menshi ukirangiza akazi ukimara gufata amafaranga
ukahita wirukanka ukajya guhiga abantu bacuruza ibiyobyabwenge ukumva nibo bantu ba mbere ugomba kugera mbere y'ikindi cyari cyo cyose ari amafaranga ni mpamvu akenshi usanga nta mumara bagirira usanga n'ubundi bayakoresha bitama ibintu byinshi bituma batitekereza ugasanga bahora muri ubwo buyobe ukazasanga umuntu ashaje y'amafaranga menshi bagiye bamuha muki yamuciye mu myanya y'intoki nta kintu yamumariye kuko akenshi basaba kwituruga no kunywa ibintu byinshi bishoboka uyu mukobwa akavuga ati bakimara kugwa amafaranga umubiri wahita gukubwira ati ukeneye imiti imiti nta yindi ni ibiyobyabwenge ari ubwo buzima ari ubwo ruziga ugenda ukine filime ugende wicuruza uryamane n'abagabo uhita ujya guhiga uguha ibiyobyabwenge gutyo gutyo nta kindi kintu umuntu akora ku ruhande cyangwa atekereza nk'umushinga yanashyiramo amafaranga ari ubwo buzima twiberamo gusa bwo kunywa ibiyobyabwenge n'amayoga no gukina filime no kwigurisha ati umunsi umwe none naje kunywa iyo mugo n'ibindi bintu none numva ngiye gupfa umutwe utangira kumbwira ngo iyahure none ngeze mu gihe cyo kwiyahura ndavuga ntari kukina iyahura nibwo nahamagaye nyogokuru wanjye ntabwo nahamagaye mama wanjye kubera kwa gukura tutumvikana n'icyo gihe ntabwo twumvikanaga nahamagaye nyogokuru wanjye nyogokuru yese afata imodoka yihuse aza kundeba anwara mu modoka yamfashe angura Los Angeles anjyana San Diego angeza San Diego anshakira abaganga njyana ku baganga bankamuramo ibiyobyabwenge mbega ni nkari hapu ubwo ngubwo bagerageze bansubize ku murongo ati icyo gihe naragiye mara igihe kinini ubwo ngubwo ndi kugerageza kureba ko ibiyobyabwenge byankamukamo nongere nsubire ku murongo urumva ubwo ntabwo nari nkiri gukina za filime z'urukozasoni muri icyo gihe kwa nyogokuru ibiyobyabwenge yamaze kubinkamura munsa nk'utangiye kongera koroherwa na hamaze nk'amezi atanu none unza kuwakundanira n'umusore wagendaga ku mamoto aba mu gatsiko k'abantu batwara ya mamoto uzi ko bari abantu batwara ya mamoto baba bayika bafite ukuntu bagendera mu bintu by'udutsiko atuwo musheri nza kujya kubana nawe yaratuye hafi yo kwa nyogokuru turibanira turakundana ubwo filime yasaga nk'aho yazishyize ku ruhande kuzikina nibanira n'uwo musheri wanjye kugeza umunsi ubwo uwo musheri wanjye haje kuza andi mabandi bakoranaga cyase yari amashuti ye bamutera icyuma apfira imbere yanjye imbere y'amaso yanjye ndikureba uwo musheri wanjye amaze gupfa nanone uwari umushuti urumva nta handi hantu nari mfiteho kujya kuba uwari umushuti wajyaga unamuzanira ibiyobyabwenge nibwo yaje arambwira ati wa mukobwa ndabona ibibazo urimo waje tukaba turi kubana ahantu nanjye nkodesha ndagenda tuba turi kubana uko tubana n'uwo mugabo acuruzaga ibiyobyabwenge atangira none kunsubiza ku biyobyabwenge nari maze nk'amezi atanu cyangwa atandatu arenga gutyo naratsa nk'aho nabiritse atangira kongera kunywesha bya biyobyabwenge nanone uko yari namaze iminsi mike ngo ibyo biyobyabwenge none atangiye muri hari urwego ugeraho rw'ibiyobyabwenge unywa cyangwa se ubukana bw'ibiyobyabwenge ugatangira kukibona ibintu bidahari ukumva amajwi adahari ukumva umeze nk'umuntu ufite amadayimoni ari kugusakuriza mu mutwe ku buryo nyine niho bahera abantu bakubwira ngo ibiyobyabwenge byasajije umuntu icyo gihe yaramfashe ajya kumvuza none uwo mugabo ajya kumvuriza mu kigo muri bya bigo by'abantu barwaye mu mutwe nyine ajya kumvuza ariko ntabwo namazeho iminsi myinshi cyane tongera nsa nk'ugarutse ku murongo nanone ati uwo mugabo nanone tugeze mu rugo nibwo runo yatangiye kujya mbwira ibintu by'imana wa mugabo ducuruzaga ibiyobyabwenge twabanaga muri iyo minsi tubwiye ati nuse burya uzi n'imana arambwira ati njyewe buriya nigeze gucuruza bino biyobyabwenge nza kubivamo ndakizwa byenda kungerera nabi kunyica ndakizwa ariko nanone nubwo njya gusenga nzi n'imana ariko kano kazi njya nyuzamo nkagaruka nkagakora ngacuruza ibiyobyabwenge nyine ariko akajya anganiriza ku ijambo ry'imana niwe muntu wa mbere wanganirije ku ijambo ry'imana uyu ni mama pasiteri uri kutuganiriza ati umupushayi wamugurishaga ibiyobyabwenge niwe muntu watangiye kujya anganiriza ijambo ry'imana wumve ati uwo mugabo yakomeje kujya atsobanurira imana bikira uwo mugabo turanakunda n'uwacuruzaga ibiyobyabwenge amunzanira n'impeta rwose aramporopoza turi babiri ariko biza kugera uko yansomeraga bibiliya nari nsigaye nsoma bibiliya buri munsi ariko bibiliya nayisoma ikancanga bikancanga mpaka aza kumbwira ngo wasubiye muri ka kazi ko gukina filime z'urukozasoni ndamubwira ati kandi dukundana ati nari akagurya icyo gihe nkiri muto urumva yari afite imyaka 21 yakinnye filime z'urukozasoni imyaka 3 ibiyobyabwenge bibaye byinshi abivamo ajya gukundana ibyo byose tugezeho arangije umugabo arambwira ati gisubira gukina filime z'urukozasoni kuko ni imana ikunda indaya ndamubwira ati imana ikunda indaya gutese atansomera umurongo uri muri bibiliya nyereka Mariya Magdalena nawe wahoze ari indaya ukuntu imana yamugiriye neza arabinyumvisha birancanga nk'ukuntu biriya najyaga nyisomera ubwanjye ikancanga wumve buriya niyo mpamvu abakozi b'imana bagusomera bibiliya bakayigusobanurira ukagenda ubyumva ati koko birangira ambwiye ati tuzakomeza dukundane wigenda ukine ziriya filime z'urukozasoni ati gusa yari ari kumbara nagiye gukina izo filime z'urukozasoni indi myaka 3
kandi ntahiwe dukundana atari ko muri icyo gihe cy'imyaka 3 amafaranga yose nakoreraga byameraga nk'ari uyakontorora ari uyarya kugeza ubwo giye naje kwisomera biriya mbona ko ubuzima nanone nasubiye matari bwiza ndavuga ni uyu mugabo ngomba kumukwepa ngatandukana nawe mvuye kwigurisha ntahanye 15,000 mbihisha hano turi Miami ibyo 15,000 wa mugabo arabifata arabinyibara bitwara mpamagara police ndamubwira ni mudabwira ni namagaye police igarura ayo mafaranga umugabo agira ubwoba kubera nibindi bikorwa yakoraga byo gucuruza ibyo byabwenge mvuga ni ndiwe bishyire hanze angarurira bya 15,000 mitamo magara mama wanjye aza kuntwara nubwo twari tumaze igihe tutavugana ati mama aranyumva arantwara icyo gihe nari mfite imyaka 20 numwe ndi kwinjira muri 22 oya ajya kujya muri ibyo bintu yarafite 20 ngo tuvugana yaramaze kugira hafi 24 gutyo n'itanu mama araza arantwara ati nyuma yaho ngaho rero nibwo ngiye kubabwira ukuntu naje guhura n'Imana Atema franga 15,000 nibwo nahise ngura amakamodoka k'5,000 ngo kujya ngendamo mu 10,000 bisigaye mitajya gukodesha noneho apartment yanjye nange nzajya mbamo reka tuze rero tugere ukuntu uyu mugore yavuye muri ubwo buzima bw'uburaya uyu mugore nubwo turi kubivuga tugenda dusimbuka twihuta numwe mu bagore b'abastari bakenye zino filime z'urukoza Sony abagabo bakundaga babantu mukunda kureba izo filime buri aya mafoto y'imuri kubona munamuzi ndabazi imwabura uyu mugore yarakirinye arakundwa aramamara abantu baramukunda baramumenya isi yose ndetse uyu mugore uyu munsi wa none ni umukozi w'Imana uhambaye cyane yahuye n'Imana gute rero nkuko bitubwira reka nzaba ibyo tujyaho sasa uyu mugore bakomeza amubaza ati sasa tubwire Imana wahuye nayo gute ni iki kintu cyatumye ukizwa ugahinduka nabandi bakobwa mwese mwigurisha babiteganyaga abari mu nzira z'ubusambanyi kano kano mukumva umukobwa ati cyase mama pasteur ati ikintu cyatumye mpinduka nafashe inzira njya ku kibuga cy'indege ku mwe ufite urugendo ukavuga ati ndagenda numva turirimbo ndagenda ndeba ibi n'ibi ndareba filime ndumva ibi n'ibi nge najyanye bibiliya yanjye mu ndege ngenda nsoma bibiliya ndi mu ndege ndi gusoma bibiliya naje kugwa ku murongo uri mu byahishuwe uwo murongo namwe muze kumva reka nze ngo basomere ni umurongo uri muri bibiliya watumye uno mugore wakinaga filime z'urukoza Sony ahinduka akava mu byaha agakizwa atuwo murongo narawusomye ndi mu ndege untera ubwoba cyane nawe nimbuzi gusamba n'urindaya uri umuhungu wabo uri umukobwa uyu murongo wumvire n'undi wari wese wumve atuwo murongo rero wo muri bibiliya uvuga ngo iki ati ni umurongo uri mu byahishuwe kabiri umurongo wa 20 kugeza ku murongo wa 22 uwo murongo umva ukuntu uvuga reka ngo basomere ati nasomye uwo murongo ngira ubwoba mufata mu mutwe nkajya nkuhora musubiramo numva neza neza ni ngiye Imana yari iri kubwira uwo murongo uravuga ngo nyamara mfite icyo nkugaya iyo ni Imana yavugaga ati kuko ukundira urya mu kuko ukunda uriya mugore Yezebeli wiyita umuhanuzi kazi akigisha imbata zanjye akazi yobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano umvishe mukana ariko n'umurongo n'umugore yasomye umutera ubwoba n'umurongo uvuga ngo icyo nkugaya nuko ukunda uriya mugore Yezebeli wiyita umuhanuzi kazi akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane uyu mugore nawe yitekerejeho asanga koko akina filime z'urukoza Sony akayobya imbata z'Imana zireba izo filime z'urukoza Sony akazigisha gusambana nazo zikajya gusambana urumva uyu mugore yese yibonamo Yezebeli abantu bareba ibyo akora bakabyigana bakajya kubikora abantu benshi bareba porno birangira nabo bagiye mu bicumuro atangira kuvuga ati Imana mu byahishuwe yamvuze ivuga ngo nyobya abantu benshi bakajya mu busambanyi umurongo wa 21 rero uvuga guki Imana ikomeza ivuga ngo uwo mugore Yezebeli namuhaye uburyo n'umwanya wo kwihana ariko ntiyashaka kwihana ubusambanyi uyu mugore nawe abitekereje uyitekereje ari mu ndege aravuga ati kuko Imana yampaye igihe cyo kwihana ariko sinihana buri Imana kenshi barigende b'amahirwe yo kwihana no guhinduka ariko babumva ngo bagifite igihe kinini ku isi ntibahinduke ngo bagende bava mu byo barimo uyu nawe yitekereje uyumva niwe bakiri kuvugana none ati Imana yampaye uburyo bwo kwihana n'umwanya wo kwihana ariko nakomeje nguma muzanjye mva muri filime z'urukoza zo ninzi subiramo ibiki n'ibiki tujye ku murongo wa 22 yakomeje asoma Imana noneho birangira ifashe icyemezo kuri uwo murongo wa 22 Imana imeze nk'iri gufatira umwanzuro abasambanyi izo ndaya abantu nyine bakora ibintu by'ubusambanyi b'abagore nk'abo ngabo nyine
cyase n'abagabo namwe mwiyumvemo uyu mugore ngo murongo wa 22 uzuvuga ngo uwo mugore rero wanze kwihana kaguma mu buraya akomeza no gushishikariza abantu kujya mu busambanyi urumva nta muntu ushishikariza abantu kujya mu busambanyi kurusha umuntu ukina filime z'urukoza soni cyangwa uhora yigaragaza mu bintu by'urukoza soni ati uti umurongo wa 22 uzuvuga ngo uwo mugore rero wanze kwihana dore nzamugusha mu buriri bwe mbega azapfira mu buriri bwe handi mukorera ibyaha byanyu niho muzapfira aho wari wumva umuntu wapfiriye muri kiriya gikorwa n'urupfu rubugasanga wari uwo mupapa wari umukobwa ati uwo mugore nzatuma apfira mu buriri bwe nihazagwa hahandi nyine yami yamirimo ye nubundi bera maze uwo mugore muteze amakuba menshi we nabo bajya basambana nibatihana imirimo yabo mibi hakiri kare umva umurongo wa 22 kurusoza kuvuga uyu mugore se atangira kumva umurongo ngawufata mu mutwe agenda usubiramo yumva niwe uri kubwirwa imana iri kumubwira ati nimutihana weho nabo musambana nzabateza amakuba n'ibyago utigeze mubona kandi muzagwa muri ubwo buriri bwanyu uyu mugore uwo niwe murongo atubwiye watumye avuga ati none umuye n'imana hano ni Imana iri kubwira neza neza bra buri muntu hari umurongo yumva cyaharahana agira akavuga ati gimara kubona iki kintu niho kabisa navuga ati nahuye n'Imana mitaminduka bitewe n'iri jambo n'ibintu bari bigishije n'ibibazo nari impuye nabyibinkuramo ibintu nk'ibyo nawe nimba ari ibintu byagiye bitumuhinduka cyahari nk'umurongo ugashyira muri comment bwa mbere uhinduka n'iki cyabiteye sibyo reka twikomereze sasa komeza tuganirire uwo munsi nahise nihana mbwira Imana ngo mana mbabarira cyane ko numvaga ko yaba banjye abana banjye yaba famiye yanjye nabo bashobora kuzabiryozwa ibikorwa byanjye uruzi gusa ibikorwa byawe buriya hari abantu benshi bigira ingaruka ati noneho Imana kukanya nahise niyumvira ijwi ryayo iri kumbwira ati mwana wanjye ubu buzima ubayemo bwo gukina amafilime y'urukoza soni bwo kwiyandarika ntago ari bwo buzima naguteganyirije kuri iyi si nta nubwo ari bwo buzima nshaka kuzabamo ati naguteganyirije ubuzima bwiza guhera uyu munsi wa none ugiye kuva kuri izo filime z'urukoza soni ngiye kuguha ubuzima bwuzuye ibyishimo kandi ubuzima bw'umunezero utazongera kubaho wicuza ndetse ubuzima nzaguhera mu mugisha ibyo byose byabereye mu ndege akimara gusoma uwo murongo urumva ni amagambo imana yamwibwiriye imana yamwibwiriye ati ubuzima worimo ntago aribwo naguhitiye muri hari igihe umuntu wenda bavuga ati kazi karabuze amafaranga yarabuze ubundi se ndetse buno buzima ku mugani bwo kwicuruza cyangwa bw'uburaya ndimo nakora iki naraburiza ariko imana yo irakubwira ati ntago aribwo buzima naguhitiyemo hari ubundi buzima naguteguriye bwuzuye ibyishimo butarimo kwicuza kandi nzaguhera mu mugisha we mbega bisaba kubyemera gusa sasa reka dukomezanye n'uyu mumama pastor atubwira byakurikiye hiki rero nyuma y'ibyo akavuga ati icyo gihe nahise ngenda njya kwishyuza amafaranga yanjye ya nyuma ari nayo twavugaga bya 2015 nagiye kwishyuza amafaranga yanjye ya nyuma mita mbasezera mbwira abakina izo filime ndabwira ntimuzongera kumbona abo twakinanye aba director aba producer bose ndabwira nta muntu uzongera kumbona muri izi filime z'urukoza soni ndigendera ikintu cyakurikiye amafaranga najyanye inzu ame kwishyura inzu amezi yatangiye kunshirira wumve sasa ibigeragezo biba ku muntu wifatiye icyemezo cyo kureka ibintu bibi hari ukuntu utangira kubura n'amafaranga ukavuga tubundi wabisubiramo ko mbona ubukene bumeze nabi ati natangiye kubura n'amafaranga yo kwishyura inzu mbona ni ibibazo umujura aza kunyiba ariko nkeka ko ari wa mugabo wajya gundangira ibiraka by'abantu turyamana kuko ari wari uzaho ndi icyo gihe nagiye gusenga ariko nanone mbonye byanze mpamagara papa wanjye ndabwira ni papa nje kubana nawe ahantu papa yabaga njya kubana nawe ariko nyine ubwo namufashaga kwishyura inzu papa aranze nta mikino ibihari papa ntabwo yakubwira ngo ngwino tubane gusa ubwo nanjye namufashaga nyine ntangaga umusanzu ntiyatawe gusaba nawe ubwawe bumva kuri umuntu mukuru nyine ugomba gutanga uwo musanzu ntangira gutanga uwo musanzu nyine wo kwishyura inzu papa yantangira kwa purayinga nshaka akazi mbona akazi ko gukora kuri reception y'ikigo cyacuruzaga marimuzini ariko nahembwaga udufaranga duke nahembwaga amadolari 11 cya 12 ku isaha ni amafaranga nyine atari menshi ari hanze ubwo murabyumva nk'aba diaspora muri hanze ubusanga hari ukorera 50 ku isaha 20 iki wenda uhembwa 11 urumva ko ntago ari menshi ukugereranije n'abadukurikiye bari hariya bo babyumva kurusha twe sibyo umukobwa ati nangira gukorera utwo dufaranga dukenya ugereranije n'amafaranga nakoreraga wenda muri filime imwe n'abagacutinze bakanyihera $15,000 by'idolari nkitahira atari ko nubwo bamaga utwo dufaranga duke nubwa mbere nabayeho mfite ibyishimo nkumva mfite ibyishimo nkumva mfite agaciro mu bantu no muri sosiyete nanjye mbega nkumva ndi ikiremwa muntu nk'abandi buriya ntiyazagira umuntu ugushuka ngo kuko umuntu yicuruje afite ibifaranga byinshi
ngababona umwana w'umukobwa ukorera udufaranga twe duke w'umunyamahoro wisengera ufite umushirura wo bibanira byindi bintu nk'ibyo ukagire buriya ngo akurusha ubuzima bwiza nubwo ubona yasinze yisetse yigira nk'ahabayeho neza ku mutima ni wubizi ko nabyishima afite bitewe n'ubuzima bacamo cyangwa ayo mafaranga bava uyu mugore akavuga ati nge nari mfite ibyishimo n'amahoro nigeze ngira icyo gihe cyose n'amagambo ariko twibwirira ikindi ngo cyaje kumugonga muri icyo gihe ati iyo usinye zibira bintu byo gukina zira filime z'urukoza soni ubumeze nk'aho usinye ubuzima bwawe bwose aturumva nge naseze izo filime z'urukoza soni ariko najyaga kubona ngabona abantu banyuhiririje video ati dore ba bantu wakoreraga nyuma y'igihe kinini basoya andi mashusho yawe basoya andi mashusho bavuga ngo ni mashyashya kandi araya kera narayafashe kera filime zanjye zigakomeza zisoga bivuze ngo uyu mugore uyu munsi wa none ugiye no gushaka filime ze z'urukoza soni wanazibona ziracyahari ziracyacuruzwa baracyaryamo amafaranga mbega ababyungukiramo cyane cyane n'abakora production y'izo filime cyangwa abo director n'izo agents usinyira nibo baryamo amafaranga yawe nubu baravuga ati baracyancuruza baracyazicuruza kandi nazivuye mu kera akomeza atubwira ati igihe cyaje kugera urusengero natangiye kujya nsengeramo ati nari mbayeho nishimye mfite ibyishimo buri imana ifite ukuntu itangira ibyishimo byayo nkuko yari yarabimusezeranije ati nubwo nahembwaga make ariko nari nishimye none ibyishimo nigeze ngira mu buzima bwanjye numva ndi n'umuntu none ufite agaciro mu bantu ati urusengero natangiye kujya nsengeramo natangiye gusengeramo mpasanga umupasiteri wasaga nk'akiri mutoya w'umusore ntangira kumukunda ariko sinabimubwira kuko nari narahiye ndavuga ni ubwo ndetse gukina zino filime z'urukoza soni ngiye kubaho ubuzima bwo kwiyeza nimba ndi nuwongera gukora imibonano mpuzabitsina ngomba kuzayikorana n'umuntu twashakanye ariko umusore nangiye kumukunda ariko nkajya mbibwira imana we ntabasha kubimubwira ati ikindi uwo musore ubwe w'umupasiteri wigishaga akiri muto niwe waje kunsaba ko twasohokana tangira kuntereta ariko nanone we bisa nkaho byamugoye kubivuga kuko nari naratanze ubuhamya bwanjye mu rusengero bera abantu basenga iyo ufite itorero rusengeramo hari ukuntu bigera uwo mukatura ukavuga uwo uriwe n'ibyo wanyuzemo ati narigeze kuvuga ko nigeze gukina filime z'urukoza soni mu rusengero atari ku munsi nabivuze ababyeyi b'uwo musore cyangwa se uyu munsi usigaye ari umugabo wanjye bari bahari uwo musore atangiye kunkunda ababyeyi bagira ubwoba ko bashobora kuzavuga turiya mukobwa ni yabayeho indaya yakinnye filime z'urukoza soni ntabwo mukwiye kubana gusa mama w'umugabo twashakanye cyangwa se mama w'umupasiteri yaje kubwira umuhungu aramubwira ati nanjye ndawe aramubwira ati mwana wanjye uriya mukobwa nubwo yabayeho ubuzima bw'uburaya agakina filime z'urukoza soni yabayeho ubuzima bubakira umwana yarakomeretse yanyuze mu bintu nyine bibi cyane byamushwanye gushe ariko yaje guhinduka ubu ngubu akeneye urukundo uriya niwe muntu ahubwo uzubaka niwe mugore tuguhitiyemo ati umuhungu nawe n'ubundi yarasanzwe yaranyikundiye ni uko twabanye uyu munsi wa none ngiye n'umugabo wanjye dusigaye dufite urubuga dukoreraho ducururizaho ntago ari urwo bacururizaho bahindura bafashe abantu guhinduka ati twibanda ku bantu nk'uko nakinaga filime z'urukoza soni bakazireba cyane twafunguye urubuga ngiye n'umugabo wanjye abantu bakina izo filime z'urukoza soni bashaka guhinduka bakabivamo tubagira inama baratwandikira kuko ni benshi babyifuza urabizi abanywa ibiyobyabwenge ibiki bafasha kuba bahinduka kuko ni ibintu nanyuzemo n'ababanjirijemo nanabayemo umusitari kubarusha nkabafasha kuba bahinduka ngira umugabo wanjye yaba ari n'abandi bantu bakoronijwe nanone no kureba ziriya filime z'urukoza soni ziriya filime z'urukoza soni twabonye mu kiganiro nabakoreye ko umuntu ureba ziriya filime z'urukoza soni nyinshi mu mutwe we haba harapfuye nk'aho umuntu unywa mugo biba bimeze kimwe ngira ngo mwarabibonye ibyo byo twarabikoze musubire inyuma mugende mubireba nabyo atabona abo tugenda tubafasha kugenda tubahindura bakagenda bagaruka mu nzira nziza gusa ngo indi mbogamizi naje guhura nayo nanone umugabo wanjye yakuze atareba izo filime z'urukoza soni ni umwana wakuriye mu itorero ibintu byo kwiyandarika ntiyigeze abijyamo ariko dutangiye gukundana ari fiyanse wanjye urumva ubuzima bwanjye bwa SNN narabusibye amafoto Facebook yanjye ndayasiba bamfollowingaga bakunda filime z'urukoza soni ni nyina babura amafoto yanjye kuri Instagram ahantu hose nsiba amafoto yanjye paka nongeye kubona uyu mugabo dukundanya mbereye fiyanse nibwo nongeye kujya posting amafoto n'undi kumwe na fiyanse wanjye kuri izo mbuga none ngaragara nk'umuntu wakuze wabonye sheri atari ko ba bantu baba baradukurikiranaga kera ba bafana bacu cyangwa se ba banyamashyari batangiye kujya baza inbox y'umugabo wanjye kuko namutaginze bakajya inbox muri DM ye bakamwoherereza video zanjye z'urukoza soni za kera amafoto yanjye nambaye ubusa ibyo nakoraga bakamubwira ati se wa mugabo we ko tubona uriya mugore wakinaga filime z'urukoza soni avuga ngo uri sheri we waba wari uzi ko ibi n'ibi yabikoraga reba ibintu yakoraga reba sho yaduhaga ngira ngo urabizi n'uyu munsi bibaho ko iyo ugiye nko gushinga urugo wiboneye sheri hari abantu ujya numva bivuga ujya kubona ukabona nk'umuntu
wo mu buzima bwa kera aje kuvuga turiya mugore wawuze ibintu yakoraga kera uriya mugabo wawuze ibintu yakoraga kera kandi aho wenda ni kera kuko byararangiye abo bantu nyine ntibajya babura mu buzima bwose ati umugabo wanjye ibintu by'urukozo soni yabonye bwa mbere yabonye ari amashobo amwoherereje yanjye amubwira ati dore wa mugore wawe gusa kuko nari narabyatuye mu rusengero na wabizi yarabyakiriye abantu nk'abatangira kubyirengagiza uyu munsi turabanye twikorera umurimo w'Imana ndetse dufite n'urubuga dufashiriza abantu kuba bahinduka kandi nabwira n'abandi bantu babayeho ubuzima nk'ubu ngubu nanyuzemo bakigurisha bakene izo filime z'urukozo soni biyandarika hirya no hino kugira ngo babone abakiriya icyo nababwira nuko mu gukorera amafaranga makenya guhesha icyubahiro cyangwa se wishimye harimo ibyishimo Imana igenda iguhamo ndetse n'andi mahirwe n'indi migisha igenda iziraho ubu ni umugore ukomeye ufite amafaranga ufite umuryango ndetse isi yose yubaha bavuga bati ameze neza reka mbabwire ngo mwakoze abadukurikiye kuri YouTube channel yacu Imana ibahe umugisha ngiye kubasigiramo uwo mugabo n'umuganga aravura muze kumureba neza ibintu akora arabizi ciao ciao bibutse gukora subscribe ndetse no muri comment utubwire ikindi twazaganiraho ubutaha Hey, yey dora gashya dora umuganga uvura abandi nibakoremo naundi ni buganga kivumbi waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira igifu umwijima amibe kwikinisha kurangiza vuba abagore babuze imihango umugongo udakira umwingu kubyimba amaguru amaruzi y'amahuhirano ese wa mugore waba warazinzwe n'ubimenye hey, igisubizo nakindi gana muganga kivumbi ukeneye ubundi busobanuro hamagara nimero ziri kuri screen yawe